Nuko inkuru ziba zimeze. Natwe twari tumeze neza muri uwo muhana wacu, nuko nyine turimo. Nabaye gakameramani. Yampaye ikagusaba usigaye ukamera mwana. Miliyoni izo zitatu nayiguze. Miliyoni 3. Yampaye ikadata, uriya si mwene Gwahura? Si Nyabijombo uyu nguyu? Nyabijombo, yampaye ikadata. Nyabijombo uko amaze iminsi atembera muri uyu mutima, ari mu kugenda muri roho. Pamakuru. N'impamo ya Mungu ahubwo. Banza ugende, mbanze muvugishe we tuza. Ese hari ibyo ushaka kuvugana nawe? Birahari no Oya, rega, kumushitsa. wowe nta kibazo. Niyemera ni Uzaba umbwira. Aya nzakubwira. Nta kibazo. Nzakubwira data, nzakubwira. Kuriya mwana akoze neza ye. Ubu ngubu nyine nama ngira ubwoba, ndeke kumuhamagara mwogashwa. Nyirabijombo we, garuka hano, garuka hano, garuka hano. Nimuzane ishushu, muzane agakondera n'amahoro. Yambo Nyirabijombo. Ya. None amakuru ni ayahe mwana? Neza. Amahinga data. Nyabijombo, Nyabijombo. Icara hano tubanze tuvugane. Nicaye. Ari icara nta kibazo, kuko ufite ubwoba ni iki byagenze gutya? Icara, icara mama mwe. None wari uturutse Nyirabijombo? Hariya hirya. Hariya hirya. Ko ndabona unameze neza. Yampaye nka data. Ese ko wawanga ko ngukora uko ndanuka amabi? Wende guma kungoraho. Yampaye nku. Nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo kabisa. Reka mashi. Nyabuna, nyabuna Nyirabijombo, nta ntukazi ukabya kugukoraho, uyu mubiri uri mike. Uzi uko uyu nguyu ari igitaka, mugani w'abavuga. Barambujije papa. Yampaye inka gwesa abahizi. Nyirabijombo, uratambutse nkurangiza hariya. Nawe numva akantu kakuya karanzamutse, sinokubesha. Agatereka nkuvugishe. Gusa nyine umutima ko ndumva unezerewe cyane. Nama numva ngo ngume kurebe mu maso mama mwiza. Oya reka. Yampaye inka data w'ijuru. Nyirabijuru, noneho nje sinokubwira ngo ndagukunda, birenze kugukunda mama mwiza. None ga ukumvuye imuhira, umusaza ambwiye ngo ngira nshitse, kandi nta wundi mukobwa ahangaha mu muhana ndi mukubona atari wowe. Nimba mu ya Mungu. Nubwo nyine da ubizi aragoye, aragoye, ni umusaza ugoye. Reka kungoraho. Nta kibazo, nta kibazo. Nta kibazo. Reka nyashira ahangaha. Daya aragoye ga mwana, reka mbikubwire, ariko nje nco nifuza nkeneye ko twubakana nyabuna. Oya. Ampaye nka data. Oya, ni ukuri. Nyabijombo, ntiwombwira gutyo. Ntiwombwira gutyo, maze iminsi ngenda ndi muri recherche, mugani w'abazungu. Abafaransa nibo bavuze ngo recherche. Naje nyimazemo igihe mama mwiza. None ga uramasha twama tugira gutya turongore, turama duca ahangaha, twama dukuka neza. Turashika haracari kare. Oya, genda ushakira ahandi. Nyabijombo, ndakubwiye ikintu kidahari, ikintu kidahari co sinuranja gushakira ahandi nakubonye. Ntureba kwire baherutse kunkurira mu mushasha, barazanye ngo nitegure ndango, nawe kurabibona sinoruhande, ni wowe njana nta wundi. Eko ndabona unafite n'akarende mama mwiza. Oya, reka kunkoraho. Harya nakubwiye ko amaboko nyashira aha. None Nyabijombo, jewe sinshaka ibintu by'inani cyangwa ngo nse nk'ugutwaye ku mbaraga mama mwiza, dore ko uri n'igitangaza, uremye neza. None nshakaga ko tujana nanone nkwereke muzehe. Urabizi muzehe azafata ku kanyanga, ariko uzamwihanga. Nje ibintu byose ndi umukristu, nzana amashaka tubishire ku murongo utya tubitondeke. Ibintu by'amanyanga uku nguku sinza nkorana nabyo. Oya, nje Nyabijombo ntawunje. Oya, kugenda uragenda. Oya, uragenda ati ntiworuha, ntiworureka, worureka bikagenda gute? Ahubwo reka. Baza urindire gusezera imuhira. Ntugenda, so ndamuzi, iso ya iso izi nka narangamye kuragira ngo yoroha kurekura. Ibyo gusezeraga dore hano birama bimenyekana iwanyu, barabimenya mu wundi mwanya, ntugire ikibazo. Tuzogenda ejo basi. Oye, turagenda uyu munsi, ayo mahirwe sinoruhanyarekurana kuragira ngo Nyabijombo nokongera ngize gutyo umukobwa mwiza nkawe, kuragira ngo ntiworara bakuntwaye rino joro. Oya, reka kunkoraho. Oya, ntabwo ngukora mama mwiza, ariko oya, reka tugende kwanza Nyabijombo. Iragutyaga ngo hagurutse. Ndihagurutse. Ngahaguruka mama mwiza, haguruka, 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 haguruka tugende. Oye.